ndabashimiye rero kuba tugiye gutangirana. Ngira ngo uyu munsi ni umunsi tugiye kubagezaho ijambo ry'Imana. Ndavuga ko ari cyo cyumweru cya mbere ngiye kubabwirizaho kuva umwaka twawutangira. Mbagira kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana n'umugisha. Njye urimo kuvugana namwe ni Pasiteri Jean Dodier Uwiragiye, nkaba ndi umushumba mu itorero TFAM Rwanda, nkaba ndi umwe mu bapasiteri bari associate muri TFAM Rwanda, nkaba ndetse ndi n'umupasiteri mu itorero bita EDAN. Ndabasuhuje rero mbifuriza amahoro y'Imana, ngira ngo mbabwire ngo aho muri hose nimushime Imana. Mushime Imana kubera ko muri mu bagize amahirwe yo kongererwa igihe cyo kubaho, igihe cyo gukora ibikorwa byiza, igihe cyo kurushaho nanone kwegera Imana. Hari benshi bagiye, hari benshi batakiriho, hari benshi batwaye na COVID. Ngira ngo uyu mwaka ushize n'umwaka twatewe ubwoba n'icyorezo cya COVID. Hari benshi bagiye batwarwa n'impanuka, hari benshi bagiye batwarwa n'indwara zitandukanye, abarozi se. Ariko uyu munsi ndagira ngo mumfashe abasigaye twatangiye umwaka mushya 2021, dushime Uwiteka Imana yacu yabashe kuturinda. Ni ukugira ngo rero tubashe gutunganya ibidatunganye muri uyu mwaka 2021. Hari ibyo tutatunganyije muri 2020, hari ibyo tugiye gutunganya muri 2021. Ndagira ngo rero duhagurukane intego muri uyu mwaka 2021 yo gutunganya ibidatunganye. Yesu nashimwe cyane. Nkaba rero intego y'ijambo ry'uyu munsi, ndagira ngo mbabwire ngo 2021 ni umwaka wo gutunganya ibidatunganye, ni umwaka wo kongera gusana aho tutigeze dusana mu mwaka ushize. Ntabwo byoroshye kubyumva, ariko ndagira ngo intego ya buri wese hari icyo turi buvugeho mu kanya. Nihuse rero ndagira ngo nsome ku ijambo riri muri Yesaya 55 umurongo wa 3. Abarimo abo turimo kugendana ndagera nsubiremo, ni muri Yesaya 55 umurongo wa 3. Imana ibahe umugisha. Ngiye kuhasoma. Haravuga ngo mutege amatwi muzahonde munyumve, ubugingo bwanyu bubone kubaho. Turongera dusimbuke tujye kuri Yesaya 55 n'ubundi kuva ku murongo wa 6 kugera kwa 7. Bibiliya irabwira ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha nareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe. Agarukire Imana yacu izamubabarira rwose pe. Yesu nashimwe cyane. Hano harimo amagambo agera kuri 3. Ijambo rya mbere ravuga ngo mutege amatwi muzahonde munyumve, ubugingo bwanyu bubone kubaho. Uwiteka abamugisha. Ntabwo ubugingo bwacu bushobora kubaho tudafite Imana. Ntabwo ubugingo bwacu bushobora kubaho tutari kumwe n'Imana, tutagendana nayo. Ndagira ngo mutandukanye icyitwa ubugingo n'icyitwa ubuzima busanzwe. Ubugingo ni ubw'umuntu w'imbere. Uwo muntu w'imbere rero niwe navuga ko ari bwo bugingo. Naho kandi nanone ubugingo nibwo bwubaka umubiri. Yesu nashimwe cyane. Mu gushaka Imana rero hari ibintu twungukiramo, hari ibintu tubona mu byo twifuzaga. Mu gushaka Imana hari ibintu tubona mu byo twifuzaga kugeraho, ndetse mu gushaka Imana hari ibyo twakira, kandi nanone turushaho kugira ubusabane bwiza n'Imana. Iyo mvuga ubusabane bwiza n'Imana, iyo urimo gushaka Imana, Imana irushaho kukwegera, Imana irushaho kukumva, Imana irushaho kugirira neza. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo mubwire ngo uyu munsi wa none muri uyu mwaka wa 2021 ndifuza ko waba umwaka wo gushaka Imana. Bisobanura ngo mu mwaka wo gushaka Imana hari ibyo Imana izaguha, hari ibyo Imana izakugezaho,
hari ibyo Imana izakugiriramo neza. Haleluya. Hari ubusabane n'Imana yawe, hari ubusabane uzongera kugira, bityo ubasha kugira kubasha kubana n'Imana neza. Hari ibyo uzunguka mu byo wagombaga kubona. Yesu nashimwe cyane. Hari imbaraga zizongera kukuzaho, hari ibyo uzabasha gukora utakoze mu 2021. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo ufite ubusabane n'Imana, ubucuti hagati yawe n'Imana buriyongera. Yesu ashimwe cyane. Ubucuti buriyongera bitewe n'uko Imana ibikuri hafi kandi nawe uri hafi y'Imana. Ndagira ngo rero muri uyu mwanya mbabwire ngo tugire, mbibutse ko ijambo tw'amagambo uvuga ngo uyu mwaka wa 2021 ubu mwaka wo gutunganya ibidatungana. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo rero nuko tumeze, nagira ngo uku kwari kugira ngo twinjire navuga se mu ijambo ry'Imana ryacu ry'uyu munsi. Kwari kugira ngo twinjire, yari n'intego y'ijambo twatugiye kubona. Yesu nashimwe cyane. Abo tugiye gutangira rero ndagira ngo iyi introduction ntabwo nari nagatangiye kuvuga ijambo, niyo mpamvu rero ngira ngo dufatanye gusenga Imana no gushima Imana. Uwiteka ndagushimye kuri Imana nzima, Imana igira neza. Uwiteka umutwe w'amagambo uravuga ngo tugiye kumva, uravuga ngo tugire ngo dutunganye uyu mwaka wo gutunganya ibidatunganye. Uwiteka ndakunyida kugira ngo ijambo ko tuzisomya muri Yesaya, ijambo nuko tugiye kurivuga rigira akamaro, tugiye kurivuga rirusheho kumpa intego yo gutunganya ibidatunganya muri 2021. Ndakunyuze rero kugira ngo umfashe ubwo ndiwe mvugira ijambo rinyubake kuko rigiye kubaka bene data. Sabiye umugisha bene data bose turi kumwe, sabiye umugisha abagiye kumvira ijambo, sabiye umugisha abazabyumva n'ubutaha batabasha kujya live, ariko ndakwinjiza kugira ngo Uwiteka ugire neza, ndakwinjiza kugira ngo Uwiteka urusheho kutugira neza. Ngaho umugisha buri wese iri jambo gendana naryo, ndetse rigira impinduka mu buzima bwa buri wese ugiye kubyumva, ugiye gusaba izina rya Kristo wera. Amen. Nyuma rero ya introduction no gusenga, tugiye kureba ese ni izihe ntambwe cyangwa se ni ibihe bintu bishobora gutuma ubasha kumva ijambo ry'Imana. Ikintu cya mbere kugira ngo ubashe uyu mwaka ubashe kugutunganira, ubashe gutunganya ibidatunganye, ni uko wakwihana ukareka ibyaha. Ibyo byaha nuko watunganya ukareka ibyaha. Ndagira ngo ijambo bita kwihana ni ijambo ngiye gutindaho, ni ijambo rivuga ngo kwihana ni ukureka ibyo wakoraga bibi. Kwihana ni ukureka ibintu, ibyaha wari ufite bibi. Abantu benshi twagiye kwihana ibintu bitandukanye. Hari abaje muri Imana bari abasambanyi, hari abaje muri Imana bari barabicanyi, hari abaje muri Imana barabasinzi, hari abaje muri Imana twaje dukora ibintu bitandukanye. Ariko ikikwereka ko urimo gushaka Imana ni uko habaho kwihana. Ikikwereka ko urimo gushaka Imana ni uko habaho kureka ibyaha byawe. Yesu nashimwe cyane, kuko ibyaha byangiza umubano n'Imana, ibyaha byangiza uburyo ubana n'Imana, ibyaha byangiza uburyo wegera Imana. Bibiliya irambwira ngo amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira imbere y'Uwiteka. Ntabwo ushobora kwegera Imana, ntushobora kuba inshuti y'Imana ugifite ibyaha, ntushobora kuba inshuti y'Imana ukigendera mu busambanyi, ntushobora kuba inshuti y'Imana utarigeze uhinduka. Bisaba kureka ibyaha ugahinduka, wamara guhinduka wowe ubwawe ugahindukira. Yesu nashimwe cyane. Kwihana rero ni imwe mu ntambwe ishobora kwereka ko muri wowe urimo kwegera Imana muri mwaka wa 2021. Ni ukuvuga ngo kwihana ni imwe mu ntambwe ituma cyangwa se mu cyatuma umenya neza nimba urimo
urimo gutunganya ibyo utatunganyije. Niba umwaka wa 2021 waragusize uri umunyamagambo, uyu munsi wisubira mu magambo. Niba umwaka wa 2020 waragusize uri umugambanyi, reka kuba umugambanyi. Yesu nashimwe cyane. Niba umwaka wa 2021 waragusize uri umusinzi, waragusize uri umusambanyi, waragusize uri umujura, uyu mwaka wa 2021 uje, ndakwinginze kugira ngo habeho kwihana, habeho gutangira kugaruka. Yesu nashimwe cyane. Ndakwinginze kugira ngo uyu mwaka ukubere wo gutunganya ibyo utatunganyije. Haleluya. Sinzi niba uko byumva, ariko mu byumba bene data. Ariko gutunganya ibidatunganye, mu yandi magambo, ni ukwihana. Kwihana ni ukureka ibintu byose ukora bitavuga Imana, ibintu byose ukora bibangamiye Imana. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo hari abantu benshi ujya kumukumva araje kuwa gatatu yihanye icyaha kimwe, ejo yihanye ikindi. Gerageza nimba wowe ubwawe hari icyaha waguyemo muri 2020, hari ibyaha wakoze muri 2020, hari ibyaha wakoze muri 2021, muri iyi myaka muri iyi minsi tugiye kumara. Ndagira ngo nubwo turi mu gihe cya hafi cyane, ibyo byaha ureke kongera kubigwamo. Ndagira ngo ubyihane nyakubyihana. Haleluya. Ndagira ngo rero Imana itubabarire kandi tugirire neza. Haleluya. Tugiye rero ku ntambwe ya kabiri. Intambwe ya kabiri avuga ngo kuba mu bihe byo gusenga. Ndagira ngo mbwire ngo ikintu kizakugaragariza ko ufite ubusabane n'Imana, ikintu kizakugaragariza ko uri kumwe n'Imana, ikintu kizakugaragariza ko ugendana n'Imana, ni uko uzaba urimo gusubizwa. Haleluya. Ndagira ngo mbwire ngo ntabwo ushobora gutunganya ibidatunganya imbere y'Imana utarimo gusenga. Ntushobora gutunganya ibidatunganya imbere y'Imana ukiri mu magambo. Ntushobora gutunganya ibidatunganya imbere y'Imana ukiri mu bindi. Ariko ibyo nta kintu kizabigukuraho, ni uko uzaba urimo gusenga. Yesu nashimwe cyane. Gusenga rero no kwiriza ubusa ni kimwe mu bintu bikemura ibibazo dufite. Gusenga no kwiriza ubusa ni kimwe mu bintu bituma tubasha navuga ko ni kimwe mu bintu bituma tubasha kwegera Imana. Igihe kimwe abigishwa ba Kristo bashatse gukuramo umuntu wari watewe n'amadayimoni, abadayimoni babona ntibikunze. Kristo aje babona birakunze, baramubaza bati iki byagenze bite, wakoresha ubuhe buryo? Arangije arababwira ati nta zindi mbaraga nakoresheje, umudayimoni ngo yakurwamo no gusenga no kwiriza ubusa. Yesu nashimwe cyane. Gusenga no kwiriza ubusa ni kimwe mu byahaga Kristo imbaraga, ni kimwe mu byatumye Kristo abasha gusohoza mishoni ye. Yesu nashimwe. Gusenga no kwiriza ubusa nibyo byatumye Abayuda batabarwa. Aho Moridekayi yabashije gutabarwa mu Bayuda. Yesu nashimwe cyane. Namani ajya aho Moridekayi yari agiye kujya. Gusenga no kwiriza ubusa ni kimwe mu kintu gishobora gutuma iyo ubikoze neza ubasha kugira imigisha y'Imana. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo dutunganye n'ibidatunganye, ni uko igihe cyo gusenga tugiha agaciro, ni uko igihe cyo gusenga tugiha imbaraga, ni uko igihe cyo gusenga tugiha igihe cyacu tukabasha gusenga. Ntabwo ushobora gusobanukirwa, ntushobora kwerekwa ahazaza utabasha gusenga. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo ubwo Esiteri yaburaga icyo gukora, ubwo bamubwiraga ko ikimubesheje bwaba ari ukugira ngo atabare Abayuda, nta kindi yakoze. Nawe icyo yakoze, yarahagurutse, arashikama, arahagarara, abwira Abayuda ngo nibagende babwire Abayuda b'i Shushani biyiriza ubusa iminsi 3. Yesu nashimwe cyane. Bamaze kubikora niho Uwiteka yaciye inzira, bityo babasha gutabarwa. Ndagira babwire ngo gusenga ni kimwe mu bintu bishobora gutuma ubana n'Imana neza. Ni na kimwe kizadufasha gutunganya ibyo tutatunganyije. Yesu nashimwe cyane. Ndagira babwire ngo udasenga ntabwo wabasha guhangara dayimoni. Udasenga ntiwabasha guhangana n'ibindi bibazo
by'abagome, udasenga ntiwabasha kuba intangarugero n'umukristo nyakuri. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo byuka ujye mu bihe byo gusenga. Hari abantu kugeza uyu munsi muganira bakakubwira ngo najyaga mbyuka saa 9 ngasenga, isaa 10 narayisengaga, ariko uyu munsi batarimo kubikora. Barakubwira ngo bacitse imbaraga, ariko ndagira ngo mbwire ngo ushobora kubona imbaraga udasenga, n'ubundi zagumya zicika kugeza aho zizarangirira. Hari abantu inda zimeze nk'aho zimaze gutegeka, ntashobora gufashwa n'umunsi umwe cyangwa ibiri ngo yirize ubusa, ndacyari mu gusenga. Kristo ati uyu mudayimoni nta kintu kimukuramo uretse gusenga no kwiriza ubusa. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nimba Kristo yarahaga agaciro gusenga, kandi Kristo ntiyari umuntu, Kristo ntabwo yari afite amaraso nk'ayacu, Kristo ntabwo yavutse nkatwe, Kristo yari afite imbaraga ze, Kristo yari afite aho yavuye, Kristo yari Imana. Nimba rero yarahaga gusenga imbaraga, ni ukuvuga ngo dushobora kuba muri iyi si utabasha gusenga. Yesu nashimwe cyane. Abantu benshi rero ntabwo barimo baritirira covid ibintu byinshi, ariko ndagira ngo mbwire ngo covid ahubwo ibihe bya covid nibyo twakabaye dusengamo kuruta n'ibindi bihe, kuko covid nayo izakurwaho no gusenga. Yesu nashimwe cyane. Covid irimo antikristo, covid irimo ibintu byose birimo gutesha abantu umutwe, tugahangayika ntitwibuke gusenga. Ariko uyu munsi ndagira ngo mbabwire nta cyakuraho covid uretse gusenga, nta cyakuraho ibyago biri mu isi, nta cyakuraho ibyorezo uretse gusenga, nta cyakiza ibimuga, nta cyatuma tuvuga ijambo, nta cyatuma tugira umwuka wera uretse gusenga. Nimba ushaka gutunganya ibidatunganye, hagarara mu murimo wawe, hagarara mu kuri kwawe, hagarara mu gusenga Imana, Imana nayo izakumva. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nimba utabikoze, nimba utabasha guhagarara gusenga Imana, ube umuntu ukomeye imbere y'Imana, byanze bikunze ntabwo uzabasha guhangana n'ibihe bya nyuma turimo. Haleluya. Kandi agira ngo mbwire ngo gusenga bihagurutsa Imana ikaza igatabara. Nimba yaratabaye abayuda bagiye kubambwa, nimba yaratabaye abantu benshi cyane, ngira ngo hari abagiye babona urubyaro kubera gusenga, hari abagiye bakira sida kubera gusenga, hari abagiye bakira za kansa kubera gusenga, hari abagiye bakira impanuka kubera gusenga. Haleluya. Gusenga rero ni kimwe mu byatuma uyu mwaka umwaka wo gutunganya ibidatunganye, ni umwaka wo guhindura cyangwa se guhinduka kwacu. Imana ibahe umugisha abarimo kudukurikira. Ndagira ngo rero kubwire ko gusenga bihagurutsa ingabo, gusenga bihagurutsa bikemura ibibazo byinshi, bihagurutsa ingabo zo mu ijuru zikaza zikaturwanirira. Gusenga bituma abanzi bacu babasha gutsinda intambara bari barimo. Nta mbaraga zindi dufite, nta bindi dufite, ariko iyo dusenga Imana umwanzi arahaguruka ikamukubita hasi. Haleluya. Abarozi barahaguruka bakikubita hasi. Haleluya. Ndagira ngo mubwire ngo ibyanze guhinduka birahinduka bitewe no gusenga. Gusenga iyo bikora ntabwo uko byumva sinzumva byumva bene data. Ibyanze gukunda birakunda. Haleluya. Ibyanze gutungana biratungana. Abanzi bawe baguhagurukiye baragenda bakaneshwa, ndetse byari biteye ubwoba biragenda bigaca bugufi imbere yawe. Haleluya. Bibiliya niyo iduha ingero nziza cyane, aho abantu bamwe bagiye bagira urubyaro bakagenda bakabyara. Yesu nashimwe cyane. Kandi bari bamaze imyaka myinshi ari ingumba ku bidendezi, abantu barakize. Haleluya. Haleluya. Kandi ibyo nta kindi cyabikije uretse gusenga Imana. Ndagira ngo rero nkubwire ngo gusenga bihagurutsa Imana aho iri mu ijuru ikaza ikagutabara. Yesu nashimwe cyane. Ikakohereza ingabo nyinshi zikagutabara. Igihe kimwe ndagira ngo mbibutse uko Meshaki, Sadaraka na Abedenego kugira ngo badahera mu itanura nuko basengaga Imana yo mu ijuru,
Imana nanjye uyu munsi ndimo kuvuga, iyo baba ari abantu badakomeye uriya muriro barabatwaye. Ndagira ngo rero mbabwire, gusenga ni kimwe no gusenga ukomeye, gusenga utaryarya, gusenga utabeshya, gusenga wamaze kwihana, icyo nacyo ni ikindi. Niyo mpamvu natangire ku ijambo kwihana. Ndagira ngo mbwire ngo igihe kimwe nutagumya gusenga, hari igihe abadayimoni bazagutera kubashe kubigobotora. Igihe kimwe nudasenga, nutashaka imbaraga, uyu mwaka wa 2021 nawe uraba nk'indi myaka yatambutse. Ibuka imyaka twabayemo twikora ibyo twishakiye, ariko ndagira ngo mbwire ngo uyu mwaka wa 2021 uwo mwaka wo guhindura ibyo tutabashije gukora, uwo mwaka wo gukora umurimo w'Imana dushikamye, ibe uwo mwaka wo kugenda imbere y'Imana dukomeye. Haleluya. Ndagira ngo mbaba ndangiza iri jambo ry'uyu munsi, ndagira ngo mbabwire dufate ingamba. Ndagira ngo buri wese aho ari afate ingamba. Ni wowe uzi ikintu utabashe gutunganya, ni wowe uzi ahantu ufite imbaraga nkeya, ni wowe uzi icyaha cyakubase, ni wowe uzi ibyo ukora byakunaniye kureka. Bishobora kuba ari ubusambanyi, bishobora kuba ari ubujura, bishobora kuba ari ubwicanyi, bishobora kuba ukora ibintu bitandukanye. Hari abazi ko kwiba ari ukuza ugatera Gatarina, hari abazi ko kwiba ari ukuza ariko no gufata ikintu cy'umuntu atakiguhaye, nishaka ibishaki ahura mwibye. Imana itugirire neza. No kuba ubasha gufata telefone y'umuntu atayiguhaye ukayitwara, ahura mwibye, niyo yaba ari umuvandimwe wawe. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi wa none ndagira ngo mbwire ngo ntabwo hari abajura b'imbaraga, hari abajura bakoresha ubundi buryo butandukanye, hari abajura bakoresha ubwenge, arimo bajura banakomeye kuri iyi si. Ariko uyu munsi wa none ndagira ngo nimba umwaka ushize wa 2020 wari umuntu udatanga amafaranga, wari umuntu utagira ubuntu, wari umuntu utabasha no gufasha umukene, wari umuntu abantu babura ureba ufite depo y'ibiryo byuzuye aho ngaho, ese uzi ute nimba ejo ibyo biryo utazabisiga? Andikisha imbere y'Imana, kora ibyiza, uvuga ngo ubu mwaka wo gutunganya ibyo tutatunganyije. Ubu ntabwo nshaka ko uyu mwaka ubu mwaka w'ubusambo, ntabwo nshaka uyu mwaka ubu mwaka wo kutagira impuhwe, ahubwo umwaka wo kwegera abababaye, umwaka wo kwegera abakene. Haleluya, haleluya. Bibiliya igaragariza neza ko hari igihe Imana izatubaza ngo naraje nshonje ntiwamfungurira. Bisobanura ngo Imana ishobora kuzira muri wa mukene, Imana ishobora kuzira muri wa mupfakazi, Imana ishobora kuzira muri ya mpfubyi. Bene data, Imana ishobora kuzira mu muntu ubabaye. Aho rero ndagira ngo mu byo utatunganyije, nimba umwaka ushize abantu utarabegereye, uyu munsi begere. Nimba umwaka ushize utarasuye abarwayi mu bitaro, uyu munsi basure. Haleluya. Ndagira ngo mukangurire gukora ibintu byiza cyane kuruta umwaka washize, kuko uyu mwaka ntawe uzi nimba umwaka utaha 2022 ari uwacu. N'uwacu nabwo tuzongera tuvugurure bidatunganye. Yesu nashimwe cyane. Uwiteka rero abaho umugisha. Ndagira ngo urebe icyo utakoze neza, ndagira ngo urebe ibyo utakoze, ibyo utabashe kugeraho. Uwiteka umusenge, umusabe agufasha gutunganya ibyo utatunganyije. Ngo kuko icyo twasigariye ni ukugira ngo dutunganye isi, icyo twasigariye ni ukugira ngo tubashe kuvuga ubutumwa bwiza, icyo twasigariye ni ukugira ngo tubashe guhindura. Haleluya. Reka dusenge Imana rero. Aho uri rero sinzi icyatumye iri jambo rimanuka, ntabwo nzi icyatumye iri jambo ari ryo Imana imutiramo uyu munsi, ariko wasanga nawe Imana irimo kugusaba gutunganya ibidatunganye. Yesu nashimwe cyane. Reka dusenge Imana turangiza ijambo ryayo. Kandi Uwiteka arakoze, Uwiteka arakoze kudukoresha, kandi Uwiteka agize neza. Ndagushimye Uwiteka Mana, ngushimye kubw'ijambo ryawe,
gushimye ku byo ubashije gukora. Uwiteka, tujya gutangira ndajya introduction, nakubwiye ngo Uwiteka iri jambo ribi ryawe uriherekeze. Uwiteka wakoze ko wabanye nanjye mu kuvuga iri jambo, kandi wakoze ko nanjye rimo riyubaka. Niyo mpamvu rero nsenze kugira ngo iri jambo ritubere inkingi ikomeye. Bibiliya irambwira neza ngo ijambo ryawe ni inkota ihinguranya imitima. Bishoboka ko hari uwo ribashije kwereka aho atagenze neza kandi agomba gutungana. Bishobora kuba hari aho Uwiteka ubashije gukora ku mitima ya benshi. Twasomye ijambo rivuga ngo dushakashake Uwiteka bigishoboka. Hari igihe bizaba bitagishoboka, ariko ushimwe kuri ijambo uriduhaye bigishoboka. Ndakwinginze kugira ngo ibyo twafashe umugambi wo gutunganya, nimba ari urukundo ruke twari dufite, nimba ari ibyaha twari dufite, Uwiteka ubasha kudutunganya kandi ubasha kutugirira neza. Intego rero y'umwaka ku giti cyanjye yo gutunganya ibitaratunganye, iyo niyo mfite. Ndinginze kugira ngo na bene data bariho bagira, kandi iyo ntego iherekeza umutima wanjye ndetse n'imitima yabo. Uwiteka tubashe gutunganya ibyo tutatunganyije muri 2020. Ngaro 2021 duhungisha abatarabyaye babyare, abatarabashije kubona akazi bakabone, abize bagoye muri 2020 abo ngabo Uwiteka babashe kwiga mu buryo bworoshye. Tanga ubwenge ku bana bacu, tanga ubwenge ku bagore bacu, tanga ubwenge ku bavandimwe bacu, tanga ubwenge ku bo dukorana, tanga ubwenge ku banyarwanda bose. Rinda abayobozi b'iki gihugu, uyu mwaka twese tube abatunganya ibitaratunganya muri 2020. Ngahore dushaka bishima ndimye gukora ibyo bisenze mu izina rya Kristo wera. Amen. Mugira amahoro kandi nabashimye kuri uyu mwanya tumaranye. Imana arebane namwe. Mushatse rero kugira ko mwadusaba kubafasha gusenga kubwira ijambo, mwaduhamagara kuri 078 9 3 06 Imana ibamugisha rero kandi ibane namwe. Mwakoze cyane kubana nanjye kandi no kubana n'ijambo.